Ese wafashe ku ngufu? Nta wundi muntu uri hano? Yamfashe ku ngufu, yamfashe ku Bisa. Ni mu kigo. Undi munsi urajya he? Garuka hano, garuka hano, garuka hano. Hari imikino nijya nyine n'izina ry'Imana. Iriya niyasohoka mu buzima, mumenye ko data yabyaye imbwa. Alo, wishe bite? Sabe, ndikubuza, ndikubuza, ndikubuza kumpamagara cyane nkagira ubwoba. Bwose bw'iki? Siko wagira ngo nakerewe cyane. Wakererewe nyine, none ubu ni saa ngapi? Baby, ndimo ndamanuka abantu, ndimo ndamanuka manze ku gahanda ka ruguru, kandi nanjye ntabwo nari guhita nyine mbona ukundi kuntu bitanza ntaragura akaji. Waje gufata akaji. Usiko wagira ngo uri kumanuka n'amaguru, imodoka iri he? Ndayisize nuko ndi gufata akaji nyine, mfashe akaji kuri alimentation. Kuki se wayisize? Ntabwo nashaka kugenda ni muri sugi bwa ambutiyaje za Kabeza. Okay, nta kibazo, ngaho tebuka. Ndikubuza we, ntugire ikibazo, usumva nta baninga kugutindiraho. Ni ibibazo nyine bigira abagabo. Sawa, welcome back. Yeah, I'm coming, baby. Love you, bisous. Love you too, bisous. Mwah. None se. Babe. What's up? Baby. Jesus. Urabyemera? Tuza, tuza. Bigenze bite? Hello? Umwanya ngo uzahora ijisho wenyine niwe mufitanye ubukwe. Tuza. What? Bimeze bite? Hello? Tuza. Hello? Ubundi ninda muri kuvugana? Hello? Ugize ikihe kibazo? Tuza, tuza. Ufite ubukwe, ufite ubukwe wowe. Ibintu wigize ngo nta wundi muntu uzigera uha, uyu munsi uramba, uyu munsi uramba. Ushobora gutuza, uyu munsi uramba, nta wundi muntu uzigera uha, uyu munsi uramba. Tuza, tuza. Ushobora gutuza, ushobora gutuza, uyu munsi uramba. Ufite ubukwe ngo nta wundi muntu uzanga, uracyari isugi. Uyu munsi uramba. Icyuma wakibonye, ushaka kuba umeze neza, ugomba kugendera ku byo ndi bukubwire. Ninde mwavuganaga? Ninde mwavuganaga? Ugomba gutuza. Uyu munsi uramba. Ugomba gutuza, uyu munsi uramba, uyu munsi uramba. Wabyumvise? Tuza, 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 tuza. Uratuza. Ninde mwavuganaga? Tuza, tubikore twitonze. Kumva ijambo na rimwe ngo uri kuvuga aba warejesi gusa ngo mufite ubukwe. Ugomba gutuza, tuza. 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 Ngo mwebwe mufite ubukwe, nta wundi musore uzigera uha. Eh? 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 Nta wundi musore uzigera uha. Se byagenze bite kutambwira? Uretse gato, uretse gato wese. Ibi byakemutse chérie, bivuze induru, uretse gato. Uretse turebe, uretse gato, uretse. Yagiye. Pole, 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 pole. Pole, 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 chérie wanjye. Pole, yagiye, ariko wikomeza kurira. Ntabwo rwego n'uzajya winjira mu nzu ukinga inzu wowe. Ngaho icara, icara, icara chérie. Chérie, byakemutse, nta kibazo. Sibyo? Namfashe ku ngufu. Uravuze? Yagufashe ku ngufu? Gute? Yagufashe ku ngufu? Mbese yinjiye gute? Mbwira, mbwiza ukuri, byagenze bite? Nyina ndi kuvugana nawe, numva umuntu anturutse inyuma atangiye kuniga. Ntabwo nzi igihe yinjiriye. Byagenze bite? Ntabwo nzi igihe yinjiriye. Nyina ndi kuvugana nawe, numva umuntu anturutse inyuma araniga, arangije ahita ampambira mu kanwa. Queen. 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 Yagiye. Yagiye, tumaze kurwana, yagiye. Icara tuvugane. Kubabara. Icara tuvugane, icara. Icara uramera neza, icara tuze kwa muganga, icara. Icara. Kubabara. Bigenze bite? Kumira chérie, kumira, ihangane. Ihangane uramera neza. Ihangane. Ihangane uramera neza. Bigenze bite se? Yabikoze chérie, yabikoze. Mbese hano nta wundi muntu uhari? Oya, nta wundi, nta Umukozi wari hehe? Ntawe wari yagiye iwabo. Yabikoze chérie, yabikoze. Tantine? Yabikoze, tantine ntawe uhari. Yabikoze chérie. Reka rero duhamagare Ndi polisi. kubabara. Reka duhamagare Ndi polisi. kubabara, ndi Uretse duhamagare polisi, uretse duhamagare polisi, baze bapime barebe. Polisi ziramukura, uriya wamumenye nk'uko wabonye yifuza Niba mu maso. uretse gatoya duhamagare polisi yabaze ubufasha, sibyo? Uretse. Chérie, yabikoze. Niba uretse gatoya, vuga gake gake. Yabikoze. Uretse gato duhamagare polisi, chérie. Yabikoze. Yabikoze. Twari tugize ikibazo, twari twinjiwe n'umuntu. Yamuhoteye. Dukeneye ubufasha Yamuhoteye. bw'agakeye chérie, bw'agakeye. Yamuhoteye. Niba bishoboka mwadufasha mukadutabara. Yamuhoteye. Ni Kabeza, munsi yo ku Mucyo, werekeza ku kibuga. Ese bigenze bite ubundi? Niba uretse kurira cyane, bansobanurire. Yabikoze ariko. Ese afashe ku ngufu, nta wundi muntu uri hano? Yafashe ku ngufu, yafashe ku Ese kuki ujya mu nzu ntukinge? Yafashe ku Ntukinge se? ngufu. Nyine ndi kuvugana nawe, ntabwo namenye igihe yinjiriye. Ah, Wamubonye mu maso se? Yambaye ibintu by'umukara. Chéri, nyine niba ujya ukomeje gahunda y'ubukwe uyikomeze, niba uri munyana kuko yafashe ku ngufu, ubwo nta kundi. Urumva ntahagarika ubukwe? Urumva ikintu cyatuma mpagarika ubukwe wowe? Urumva gihari, babe? Babe, ngaho uretse kurira, sibyo? Uretse kurira, chéri, babe, umva nkubwire, sibyo? Reka polisi ize, niyo yemerewe gupima mbere yuko hagira ikindi kintu twe tubasha kureba, sibyo? Ntabwo tuba twemerewe gukora ku muntu wagiriweho icyaha, sibyo? Kandi uraza kumera neza. Ndamera neza ngewe wamote. Wagerageje Ubu se kwihuta. niba yarwaye sida ntabwo ayinteye cyangwa ntabwo anteye inda? Oya, barabikemura, sibyo? Bwana, uretse Barabikemura se ubuzima bwanjye buri mu uretse kangaratete? Ibyo bishobora kuba mu gihe amasaha ataraba yarenze 78, barabikora byose kandi bigakemuka, sibyo? Mwihangane kandi unabigira ibanga, hatagira umuntu umenya ko ibyo bintu byabayeho. Bazabimenye. Nta muntu uzabimenya, nta muntu uzabimenya n'umwe, sibyo? Reka duhamagare polisi, polisi ihagere, noneho tubaze turebe ko ikibazo cyakemuka, sibyo, chéri? Ibi ngabo uretse kurira. Polisi ziraza ryari? Polisi iraza mu kanya, sibyo? Kubabara. Yego, reka polisi ize. Ntabwo ngiye nemerewe kugira ikintu na kimwe cy'ubutabazi bw'ibanze nemerewe kugukorera polisi itarahagera, sibyo, chéri? Ese ko udashaka kunyumva? Dore mbahamagara ureba naba. Reka mbahamagare, reba, si 112? Dore ngaho vuga gakeya, vuga gakeya, baby, chéri, uretse kurira, uretse. Allo, twari tugize ikibazo. It's a prank. Si warasaze? It's a prank, sweetheart. Umuntu mukuru. Utamubita, ndakuzi. Uravuga ko bagufashe ku ngufu ari prank mu buhe buryo? Ricky! Ngwino, ngwino chéri wanjye. Uri kubona ukuntu turwanye? Urabona ukuntu agize? Uri kubona ukuntu agize? Chéri, umva. Uri kubibona se? Ndashaka kugutestinga ndebe ko haramutse hagize nk'ikibazo kibaho ku byerekeranye nyine n'ibi ngibi dukora. Ubukwe bwa bwaramuhungu wanjye. Ushobora gukora ibintu by'ubugoryi bimeze gutyo wowe? Utamubita. Please. Ntabwo twamenye ko prank tugiye kuzireka. Chéri, utamubita. Ntabwo twamenye ko prank tugiye kuzireka njye nawe. Twazireka. Ngenda umwamikazi w'amaprank. Cameraman bamushyizehe noneho? Ya mbwa yawe yirirwa mu ino mikino ntabwo Reba inyuma y'irandebe. Uya, uya. Rishi, Rishi. Hari imikino ntagikina, nabikubwiye. Nyine, sorry. Sinkunda ibintu by'imikino nyine, wumve. Ibi bintu niwe wabinzanye, mumbabarire. Uretse gato, uretse gato. Uzi ukuntu yirukanyije? Urabona ukuntu yirukanyije? Wabibonye se? Ubwo nyine nibyo nashakaga. Reka ngwino. Reka ngwino mama. Ubu se bandikira muri iyi nzu. Ngwino hano mani. Reka ngwino hano mani. Wambwiye ko biri bugende neza, mbabarire. Ngaho baratwigushye, ndabona bisekeye. Niki se ntihagize ikiraro? Oya, utanyica. Oya, nta kibazo, ntabwo. Oya. Aho ikintu mbanekereje Oya. ukuntu watekereje ko Sorry, wamuyobewe. Riki ntabwo ari sérieux. Do. Riki ni umuntu utari sérieux. Noneho Rike aransekeje. Ukuntu arimo kunika. Mbese Ricky muri kurwana? Ntabwo byari wamubonye. Riki amubyara mu itaka. Urafubanye. Oya, oya, Nta utanyika. kibazo, nta kibazo. Oya. Nta kibazo ufite. Queen yatumije ibi bintu mu Bushinwa kugira ngo agupangire. Mwihore. Wakoze kwiyumvisha kugira ngo ukore. Oya, ahubwo se mubwira ahantu nakwiyo sarubeti, Riki. Ibi bibora yaremeye Mubwira arabibika. n'uwo musentire. Oya. Ni izina ry'Imana. Shakira uramukomye. Iyi Niba prank ni iy'umwana. Niba ari ibintu bya mbere bitari sérieux ni ukuntu mbonye Riki. Riki sabe wamumenye. Riki ntabwo ari sérieux. Ntabwo wari wamumenye. Ntekereje umuntu turwanye niba yari bikeneye kumwica. Ariko ntabwo bari bamenye ko masike. Anegeye Ikintu mukuru. cyari None cyuma man. Shari, uri fake. Uzi ko Ricky yatinye kwishyiraho icyuma bya nyabyo? Nikifata- Noneho najyaga kukigira ngo Niki niwe Ngamba bari kuri usanga atari Ricky, byari kugenda gutya. Icyo cyuma kimwe nta mutima wugira, nta kibazo. Uri kuri kw'Imana, witekereza nabi, ntacyo ndi bugutware. Urandunda. Bizago ningira ikintu nkora. Ibyo ari byo byose, ibyo ari byo byose. Dore icyo cyuma. Oya. Kwi Icyo cyuma gikureho. Ibyo ari byo byose. Dore icyo cyuma. Ndamukunda. Iyi prank My team, my ni ubwa team, mbere mbonye prank ikomeje. Yaranyishe. Uzanumvuye niruka ukuntu uri kure. Banze kwihanagura haboro. Reba iki. Mwese mbabwira ko aje afite itaka, bigenze gute? Wamushyize hasi. Araheze, yari afite igipangu. Yambaye inkweto zinyerera tugeze ku gipangu. Shaka, ni ubwa mbere kuri nakoze ibintu abantu bisekeje, rero ntabwo bibabaje. Imana biransekeje. Reba iminwa wanjye uko nabaye. Ikintu gisekeje rero ukuntu Ricky yinjira, nari nizeze ikintu ikihebe kiguteye. Ricky niwe kihebe. Mwese mbabarira umbwire, mbabarira, oya, mbabarira umbwire, wumvishe ko twari turi kuvugana. Akibimbwira byabanje Ntukajye mu kuntangaza. bintu by'ibyo. Nyine cya gihe turi kuvugana ukumva birahindutse, ukumva nyine barimo basa nk'abaniga, wumvishe nyine wiyumvishe gutya. Nyine biranze. Ini ntabwo yikunda, yambwiye ngo nzirika. Ntabwo ndarureba. Cyane akoresha ubu Frank ngipfe, reba iminwa uzi ko Wari ndimo uzi kubakira. imbabazi byambabaza. Ntabwo byakubabaza Ariko itama Ricky. itama hasi. Ricky. Yo. Oya shangwe ntabwo. Bani njye mbwiza ukuri, ijambo rimwe kuri Regis. Ijambo Regis Nyine ni ikihe? nyine oshye. Regis ni Reba. ikihe? Yapfira umugore we. Iyi kabisa. Ari imikino. Undi munsi uraca he? Garuka hano, garuka hano, garuka hano. Hari imikino najya nyina n'izina ry'Imana ntabwo nabyemeye. Njye hari imikino najya nyina, ntukakine nawe, ntawe ugana nawe. None se munsi ngwino. Garuka hano, garuka hano. Regis ko Aho gusanga. Regis ko warubaye intwari, bigenze bite? Ntukazane iby'imikino muri Regis man ni Garuka hano, iryarya. garuka hano. Kunanjye. Garuka hano, kwinaga. Queen, genda mwiyunge man. Sharike, mbabarira, asigarana nawe. Ngenda njya muri toilette. Urufunguzo rw'inzu n'igenda ufite. Nta kibazo, nifungirana muri toilette ya hano. Nta, ndashyiramo esanse ndagutwika. Ushire, ntari wishiremo. Ngwino hano. Ufungwe. Ngenda 20. Ubikiremo, yansabye serivisi gusa. Asema niwe nta muntu ujya we, nta muntu ujya unkorera prank, ntabwo nayicara. Ngwino tuvugane. Nahonje. Nuko urimo urasekana nanjye, nari se wagira ngo urasekeje. Wowe ugiye kunegera hariya wabonaga nsekeje. None se yambwiye ngo ni serivisi. Garuka hano, garuka hano. Ah, Sergio, wagiye ureka man. Garuka hano. Wagiye man, ureka ibintu nk'ibyo. Uzi ukuntu umanukanye ndi kwirukanka hano mu muhanda? None se wamaze? Uzi ukuntu nari ndi kwirukanka? Prank? Uzi si prank. Ku buryo mpamagara polisi muri Wowe prank. kunjyana kuri Nyine kujya nzana polisi muri prank Wowe yawe. kunjyana kuri airport. Queen, garuka hano. Queen, ngwino hano. Ejo wapi? Ku izina ry'Imana ibisaka mu Rwanda kure. Ejo naho. Niba ushaka amahoro, ngwino twumvikane. Wanje nkisokera ibyanyu mukabisigaramo serivisi. Ubifate byose, byose ubifate n'igihe kinini cyo gukora. Queen, ngwino hano, ngwino hano. Ejo Ntabwo ndi naho. kwivugisha, ntabwo ndi ipoto. Ngwino hano. Asemane, wagiye ureka. Ntukabona umuntu ubwo wabonaga ngenda gusekana nawe se. Ngwino hano, ngwino hano. Yerekana isokera Ngwino ibyanyu hano. mubisigaremo. Sohoka ujya heza. Nose ushaka kunyinjira kuri No, iyi kamera? mikino. Mureke nisokere. Ntabwo twari tuvuganye ko ndi kuza hano. Nyine ejo wagiye. Hanyuma ugiye kuzana ibintu Nose by'imikino wagiye n'ibiki? ku bugome man, we ntabwo nta Ngwino prank. hano tuvugane. Nose nta prank. Ngwino ubimbwire hano ariko. Nose nza aho ngaho. Hagarara ubimbwire, ntabwo ndi kwivugisha hano. Banza uhagarare hariya mu nguni niba ushaka ko nza aho Hagarara ngaho. tuvugane, gira. Reje ubeshye umubiri. Gira vuba, hagarara hariya tuvugane. Gafata iki cyuma noneho niba hari ikintu ushaka gukora. Uri kumwangisha icyuma ngeze kumwangisha icyuma. Icyuma hasi. Man, yaje ari ku bugome. Icyuma hasi. Ricky nawe. Uri kumwangisha icyuma ngewe. Wandetse man, man, ndeka. Mukora amafaranga, ashyira icyuma hasi. None se man, kwe ntabwo waza uvuga ko Garuka hano, bitarenze. hagarara hano. None se nawe bitakwaje kubera icyo utwiyumva ushaka Iruhande kudukubita? rw'ibyo biteleviziyo bitameneka byose, hagarara hariya. Ibintu uranyirukanye. Hagarara hariya. Andeka Si man. icyuma hariya. Njye wigeze nzana ibyihebe, nzana ibintu by'imikino. Ese byebe Ricky ni ikihe? Hanyuma mwagiye kwa Nose ntabwo muganga. umuzi ubusa, nayo yaza n'undi utari. Hanyuma nguye hano ndimo ndakina, nguye hano ndimo Wari ndakina. urimo kunabara. Mu buzima hari ikintu njye nyina Si unkunda se? njye nyina n'abantu bakinisha ibyuma. Niba utankunda. Zana icyo cyuma hano, tereka icyo cyuma hasi. Ukine. Kuri icyo cyuma hano, tereka icyo Ricky cyuma nawe hasi. ndiyo. Zana icyo cyuma. Oya man, ndeka. Ntabwo hari ibintu njye nyina mu buzima bwanjye, sibyo? Sinjye nyina n'ibintu twavuganye ko ibintu byanditse ugomba kurangira iby'amafaranga. Ese birangira gute? Ntabwo ugiye. Ricky, wandetse kandi akigutera. Si icyo cyuma hasi. Ejo wapfuye nkigendera ko byakomeye. Ubu ugiye kukwicara no kukuvuga ngo umukingurire. Akira. Musohokane, mumvire mu rugo. Fata urufunguzo ugende. Shyira icyo cyuma hasi mu maboko. Shyira icyo cyuma hasi. Shyira icyo cyuma hasi. Rufate, ntabwo narukwimye. Akira. Iki cyuma hasi nicyo nshaka gushyira hasi. Queen, twumvikane, iki cyuma hasi. Iki cyuma gitereka hano hasi. Iki cyuma hasi. Ca hano ufunguze, fungura hano. Barakwica. Ca hano, Wowe. Tambuka. Iki cyuma hasi byavamo. Queen, nta kibazo mfitanye nawe. Niba unyumva ukaba nanyubaha. Shyira icyo cyuma hasi. Ibyuma nasohotse. Shyira icyo cyuma hasi byavamo. Iki cyuma hasi tuvugane. Yasohoka mu muzima, mumenye ko data yabyaye imbwa. Izina ry'Imana ryari. Regi ni Frank man, umuntu w'umugabo kabisa. Muzana. Kwiwaje tukamwitaba. Queen. Njyewe wanyicema ntaho. Queen. Numva. Kwiba ibintu wabinzanyemo, ngwino urabinsohoremo Se njyewe. wagiye kugusigana Queen. n'umugabo. Queen. Ngwino hano tuvugane. Njye ntabwo nsonga. Ngwino tuvugane. Tuvugane. Hari ikintu ufite mu Unyice ntoki. Unigagure. Ngwino hano tuvugane. Riki ntabwo ari umugisha. Ntabwo ushobora kumbura mu kazi. Reka tuganire nk'abantu b'abagabo. Ntabwo ndi umuntu w'umugabo, ntabwo ndi umugabo wari wari umugore ugira wangijeho. Tuganire ka. Ibintu by'imikino. Queen, ngwino hano. Queen, ngwino tuganire. Ngwino hano. Ngwino hano. Queen. Queen, ninkwisangira aho ngaho ndakubabaza cyane. Ngwino hano tuvugane. Regi Ngwino wari tuvugane. wabyoroheje. Queen. Queen, ngwino. Queen. Ariwe ndimo ndabwira. Ngwino hano. Regi, Regi, baragufunga nyamara komeza ukubita umugore, baragufunga. Bikugira inama. Baragufunga. Ngwino hano. Ngwino hano tuvugane. Regi, baragufunga. Iki cyuma hasi. Ushaka gushyira icyuma hasi. Shyira icyo cyuma hasi. Niba ushaka. Ibibazo wansizemo ubinkuremo, mbabarira. Ntabwo uzana vuba. Imyenda wanyambitse bibaye ingabo. Bigomba byambaye, bigomba byambaye uko byambaye. Ntabwo ushobora gukinisha polisi. Uziko mu mwaka mwageze ko biciyemo ubu. Ngwino hano. Byibuze nawe wasanga hari icyabaye. Icyabaye cyo. Polisi isanga hano hari ikintu cyabaye. Igice urashaka. Polisi igomba gusanga hano hari ikintu cyabaye. Ngwino hano utambuka uzana. Regi, no kubita umugore baragufunga. Icyo cyuma hano. Kwishyira icyuma Shyira hasi. icyuma hasi kandi ndi kugikuramo ukongera ukagishyira. Naretse nkisohokera, naretse Ntihagire nkisohokera. ikintu na kimwe kibura muri ayo mashusho kuko niyo ndibwireguze muri polisi. Naretse nkisohokera. Hagarara hariya tuba tuvugana, tuvugane ibintu by'abantu bakuru. Genda nawe uhagarare hariya. Abantu babiri ntabwo ndi bubegere. Abantu babiri bakuru mushobora gupanga Bijyanye uburyo gukora ibintu. Hagarara tuvugane vuba. Hari. Njye se wagiye. Kwinjira ntabwo, iyi ntabwo ari filime turi gukina. Iyi ntabwo ari filime turi gukina byari. Muserivisi ntabwo ari prank man. Regi, Ntabwo njye ni Ese Queen nakubwiye ko ari wampamagaye. prank. Ni prank mwakoze. Ni Queen wampamagaye. Niki? Man, igabanya utugambo nawe. Si uri umutekinisiye. Si uri umutekinisiye. Yeah. Ibintu bari kukwinjizamo rero. Ibi ngibi Olivier, ibi bintu bifate ubizi neza ko turi buze kuvugana nyuma yuko tuvuye hano. Ntabwo ari njye uri kubifata. Ibi bintu uri kwinjiramo watangiye kubikabiriza. Sibyo? Ese si Queen niba yansabye serivisi. Ugeze aho umbwira ngo mariage Ese- igomba guhagarara. None Ugeze aho mariage igomba guhagarara. None se kanagira ngo umutesitinge basi Ugiye mbabaye. kunestinga ujya ko ngira umutima ukomeye. Ngaho basi mbabaye. Ibyo ushaka ko ngira umutima ukomeye. Oya, ibyo ushaka ko ngira. Umutima ukomeye. Wabikwereka se ko ngira umutima ukomeye bitari ibintu byo kubeshya. Wabikwereka n'ubundi. Aserije wagiye woroshye. Uteganya kunsiga se mu undi mugabo. Muri ibi bintu. Yego. Ushatse kubigira inama. Ugeze aho muzana icyuma mu Se bintu musore bya prank. urabona gusora nkucishije muri plafond. Olivier. Olivier si Man, ni prank man, Regis Ugira ngo niyakire udede man. dufite ukagira ngo udede dufite ukagira ngo Aserije urekere. wagabanyije amahane. Ihangane uciringe. Iyi telefone yawe ntabwo turi kuvugana. Twavuganye kugeza sangahe? Regi, ikintu. Nyine mbabarira. Twavuganye gutya. Nyine nari Siniko za kureba. prank. Ibi bintu Nyuma y'ibyo bintu by'amaprank yanyu byarangiye bite? Byarangiye muzanye Aserije we n'icyuma. ntabwo muri prank. Wari wabona nzana icyuma muri izo prank Sijya zanyu. ko wanjyanye kuri airport kuki ntabwo. Hanyuma ubu ngubu yaramuka nteye icyuma byari kugenda bite? Ntabwo yari. Ibyo ko turi kubisora imbere y'Abanyarwanda. Kandi twabivuganye ukuntu ari. Tugeze tuvugana ko muri prank tuzajya dukora zajya barimo icyuma. Yego. Ariko wowe urumva watekereje kubikora. Basisura. Kwitora muri ibi bintu. Basi mbabarira ntabwo bizongera. Reka mukaza mugaseka wanga arimo araseka nawe. Aya ni iya nyayo man, ariko Regis reka kuba igifura man. Aya. Jyewe utumye mpamagara polisi mu bintu by'imikino. Uri kumva? Nkoresha amakosa. Yayisobanurira ko ari prank. Hanyuma polisi bikeka ko ibiri gukina ibintu Ariko bya ntabwo prank. yakwitabye. Ntabwo nyitabye, ntabwo emergency call iticamo cyangwa se emergency call itinda. Ariko nahise nkupa. Mu buzima n'uzajya Gusa location wabahaye ujya aho gukina indi turi. mikino ariko ntugakine nanjye uzanamo ibyuma. Basi sorry si. Tuba twarabonye ibintu byinshi biba byaratubabaje ndetse n'ibyuma Ngamba basi n'ibindi nyine sorry mbabarira. byangiza imibiri y'abantu. Basi sorry si. Mu buzima ntabwo nigeze nkina ino mikino. Basi sorry. Yenda nawe mugumane ariko muganire. Regi, baragufunga. Regi, baragufunga. Baragufunga. Regi, baragufunga. Wakoze ibintu kuri kurya byaro ushaka kugira ushaka kurwana nanjye ushaka kurwana nanjye wowe ushaka kurwana nanjye. Regi, baragufunga. Regi. Reji, waza kuruta umugore wawe. Iyi ngiyi si prank, tuzamukora prank. Reji, chill, chill bro. Basi ntabwo nzongera. Man, ngiye kureka man na nigendere gusa. Aya mashusho afata uko bigenze kose. Olivier, nawe kamera. Uretse Nusigere. gumishaho niyo Reji, ngayishyize. chill man. Iyi ni prank man. Wigeze ubona prank Iyi ni prank bro. Mbese wowe uyoba amarira wamurijije se man? Hanyuma amarira namurijije, wigeze ubonamo icyuma? Wabonyemo icyuma wangije, wabonyemo icyuma? Reji, uzaretse icyuma. Wigeze ubonamo icyuma? Wigeze ubonamo icyuma? Njye muri prank yigeze bakoresha. Wansohoye muri ibi bintu, wansohoye muri ibi bintu kwi. Hari isoni. Garuka hano. N'undi munsi uzongera kugira n'icyuma mu buzima, mujye mubona icyuma, mujye kure yacyo. Garuka hano kwinjira vuba. Gira hano, Kereka garuka hano vuba vuba. batwicanye hamwe ba. Hakuze ko bino bintu ubuzima bwose busigaye bwarabugize filime. Umugabo wawe niwe uzi ukuntu umuturisha. Olivier, ubuzima bwose bwabugize filime. Ntabwo ari filime man. Ugeze no gukamera tu shyize urufunguzo aho ngaho, ndagukubitira Ntabwo ikote wasohoka rigucikireho. ngaho udasabye imbabazi umugabo wawe. Ndagukubitira ikote rigucikireho. Yarasabye imbabazi. Shyira hasi. Uyu nguyu ni umusore Shyira hasi. rwose akanyumva. Ubushize ntabwo yari mushito mu bintu by'imikino. Hasi man. None Mbese se reka ejo ashaka nanjye we yashakaga kugutestinga ngo arebe nyine niba abaye. Ikibazo ntabwo arimo kubyumva. Bitangira ari icyuma, bikarangira nabi. Aseje ngo umwicanyi jewe. Oya, babifate n'Abanyarwanda bazajya bagira ngo ni ibintu by'imikino. Ah man, ngenda bivamo man. Olivier, nimba ari uku nguku ibi bintu bigenda, I'm out. Njye mumbabarire kwiga. No service yo muri prank. Ubuzima ntabwo sinjye nkene n'icyuma. Uzanabirebe no mu mafilime nakinnye yose, uzarebe uhere ku za mbere za military level n'izindi, nta cyuma kigeze kiza. Ahubwo wakoresheje imbunda. Uzaza n'icyuma noneho ukaza muri icyuma cya nyacyo muri pro. Mbese twakiguteye. Mbese ukora igisigaye ari iki? Mbese ubwo urumva Hasigaye iki nyine nyuma yo kukiza ukakigaragaza? Man, urumva nakica umugabo. Iyi ntabwo ari polisi nahamagaye, ntabwo ari polisi. Nyine sibyo, mbabarira. Ubu ngubu rero Sibyo, bisa namusabye imbabazi. Ntabwo ujya ukina na leta y'u Rwanda, mbikubwira nawe bigusobanurira. Ubu tuvugana agiye kurara muri gereza, namwe wenda turaranamo itangazamakuru ritubyukireho hejuru y'iki yo kudatekereza ibintu bizima byibuze. Twavuganye iki? Sibyo, wagize icyo uvuga mu. Aho twavuganye ko tugiye gutangira ibindi bintu byose byatuma mariage itangira ikarangira neza. Aki prank ya iyi man, iyi Prank. Prank. Prank twaraziretse. Ah, Prank muzireka. twaraziretse. Reji nta Reji, njyewe ukuntu ndeba hano, Queen yambwiye namusabye serivisi, ntabwo nari nzi ko man biragenda gutya, kuko nzi ko musanzwe mukorana prank. Uransebeje imbere y'amaso y'Abanyarwanda. Ibaza abantu barenga ibihumbi nabwiye ko atari ukuntu mu buzima busanzwe, none niko Ese ko bambona. twari tuzi kubaye umuntu w'umugabo uvuze uti nta cyakuza gukora ubukwe, niyo hazi iki, niyo byagenda Ugaragaje gute. kamere yawe. Ntabwo ibyo ariyo kamere yanjye. Mbere yuko polisi iza kunjyana, byibuze nawe. Queen yashakaga kureba nimba Urashaka kureba iki nyine? usanze umujura wanahasiga ubuzima bwawe kubwe. Turi gupfa ko muzanyemo icyuma gusa. Ese icyuma cyakoze cyarokishe? Ako kwi ni hahandi twamaze kumenya amakuru. Regis aragukunda, ibyo yigira byose. I love you. Mupimira ku cyuma. Sasa. Uzi ko Reji, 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 yavuga mwinshi. Reji, ihangane, ihangane. Reji, tubabarire. Tangiye kuzimya amatara, tangiye kuzimya amatara hano wowe. Sha, utangiye kuzimya amatara rero. Buriya Queen, mu buzima nujya gukina ugashyiramo icyuma, bamfungira ikindi kitari Reba ukuntu icyuma. imisatsi yanjye uyikuye. Polisi igira hano Aho uzi ko byibuza umbabashe. badutabare Nyine nk'abantu reba imisatsi yanjye ukuntu uyigize. Nyine. Menshi zimaze kuvamo zigera. Badutabare nk'abantu bari kurwana, ntibadutabare nk'abantu bari kurwana. Aseje wagereka imana amahane. Nta kibazo. Wowe ibyo ukora kuki ntabikwishyura? Ibyo nkora kuki utabinyishyura gute se? Urakeka udusha imbaraga wowe? Kwanza ibyanjye nabigaru cyangwa nubwo Birangire. bunaveho. Hanyuma batuma nyina polisi y'u Rwanda wowe. Ase wowe utangiye kunkubita utarananjyana mu rugo rwawe, noneho nigera mu rugo rwawe bizagenda bite? Ntangiye gukubita, ntabwo utangiye kuzana ibyuma wowe hano. Ese ibyuma nigeze wowe? Hasigaye ikintu cyose kitari kumiraho amavuta. Ngwino hano. Okay, ntabwo ugenda noneho ngaruka. Ntabwo agaruka aho ngaho. Ntabwo Ntabwo agaruka. ngaruka, ngaruka noneho nkure amase n'imisatsi isigaye. Uyu mu buzima Man, uzi ko umbabaje. ngiye gutuma turwana intambara yeruye cyane. Niba utagaruka hano ubimbwire. Shareje nushaka kunyica. Yemereke nisohokere. Asohoka, usohoka he? Wambabarire. Ndetse banyiciye muri iyi nzu utanahari. Wanzanye Ni muri muri hano. utanga amakuru se? Mumbabarire. Ntabwo urebye nka hano. Babifashe. Abo bose bifata baze kwigaragaza. Ushobora kuzana. Ase wajya ugabanya amahane. Ushobora kuzana. Nusinga Tugiye abavuga kuri kwirukanka inzu yose. cy'umushanino. Aho ngufatira ndahakunigira. N'ubugome. Aho ngufatira ndahakunigira. Ngwino hano. Komeza nyine ugaragaze kamere yawe imbere y'abanyarwanda. Sohoka hano utahe nawe. Nako kwanza nta muntu, nta muntu usohoka hano. Nta muntu usohoka hano polisi itaraza. N'undi munsi muzongera kujya mukina n'icyuma, ujye ureba icyuma ntikange. Ujye ureba icyuma ahantu hose hajyamo n'icyuma, utekereza ko icyuma ari ikindi kintu. Reje, icyuma ko twafashe ku kirindi. Icyuma ni ikintu kibi. Icyuma nta mwana ukina nacyo, uri kumva? Icyuma kiva mu gikoni, kigakoreshwa n'umukozi. Reje, iyi ni prank. Ntabwo prank. Ni prank pe. Izi prank zanyu z'ubugoryi. Izi prank zanyu z'ubugoryi. Nose utanyicisha urwo Njye nigeze numva ko ufite gahunda yo kukwica njyewe? Nyine nose ibintu nkoreye hariya ntabwo Zora gukwica. Nose ibintu nkoreye hariya, niba Olivier yabifashe, ntabwo bizagaragarira abanyarwanda ko ntazabura kubyauploadinga. Urakeka njye nyanseba se? Prank niyanjye nijye wayiteguye. Uzahora ugerageza kunsebya. Nzayauploadinga. Ntabwo njye nyanseba. Nose mubase bagende, nkeneye Njye ndi imboga mbi, kugusebesha. nta muntu ushobora kunsebya. Yego mama, ugasanga. Noneho ujya kubera byankanga se? Rubanda turaronga. Kwiba kugira ngo untere icyuma, nanabikubwira ibi mwana. Ese icyuma wigeze ubona gutera icyuma, Reji? Icyuma bagende babapfunye. Nyine icyuma wigeze ubona nyigutera? Untere icyuma napfa, ariko bamfunza mfunga imyaka iri kurwana nawe. Ukeka ko njye ntinya gufungwa njyewe hejuru yawe? Turisha umugabo wawe kwiga. Njyewe mpamagaye polisi Turishe hejuru gute? yawe. Reba ibisuko byanjye yanyweyemo. Mpamagaye polisi Niba hejuru si yawe. ibisuko Ase biri ko mu yagusabye ntebe. imbabazi man wa Wabikora, wakomeza ukarecordinga ko akazi Reji. kawe wemererwa ngo na Queen ari ukurecordinga. Serije, ujye ntabwo ujya usaba imbabazi wankoreye amakosa nkakubabarira. Reka mubwize ukuri. Bitari kuri kamera, ntabwo ujya unkorera amakosa ukansaba imbabazi nkakubabarira. None ibi ngibi ukoreye kuri kamera byo ni ibiki? Asa amarira man, amarira Queen yarize aka kanya urayiba. Ese ubu umaze kundiza inshuro zingahe? Aze kuriza inshuro Umaze zingahe? kundiza inshuro zingahe? Ngiye nkuriza se? Noneho ukanandiza imbere y'abanyarwanda, njye ntazi ko ari na prank. Naba nanjye noneho nideclaraye Uri kunyishyura. hakiri kare mu bwa ko ari Uri prank. kunyishyura? Nase prank ntabwo twari twazikoreranaga mu minsi ishize? Ubu se ubundi iyakureka ntakubwiye ko ari Ikintu prank? kindakaje wakibonye, urakizi, we wari uhari. Nari mpari. Ndaguye, ngaragara nk'umuntu w'ikigoryi utagira ubwenge, ndi umuntu w'umugabo. Twabibonye se. Ndaseba hariya ku gipangu. Nose hari ahantu hari Ngo ndi kamera? kwikomera igisambo. Ntabwo hari Ndi kamera kwirwanya ntabwo umutekinisiye. tujye. Hanyuma se duhorane ubuzima bwawe. uwabiteguye akemera prank we, niba yaguye Uretse. Yegora, nose umaze kunywamo imisatsi Kwemera ko ari prank Oya, reba bisobanuye reba mu iki? mutwe Bivuze wanjye. iki? Oya, reba ahangaha, reba imisatsi yanjye imaze kunkuramo. Yego. Sibyo? Urumva bitewe Mwana, n'uko uzi ko nababaye? Reba ko narimo kuva amaraso. Ziratwara wowe. Aya si amaraso? Keretse nyabonye neza byibuze. Nose aya ngaya ni iki? Ni amazi se? Uri kuntera impuhwe se? Oya, nta nkeneye Impuhwe kugutera. zitere polisi nigera hano wizintera. Ase waze kugira ibintu intambara. Nta n'umuntu ujya gukoraho cyuko ubona warufatishije wenda n'abagira imana. Tegera utegereze polisi, cyangwa utegereze polisi n'ubundi. Kwiturisha umugabo wawe kwiga. Do it. Urimo yabwije ngo usakuriza ndiho. Sha, Muze guturisha polisi. Kwereka nkubwize ukuri. Kwanza karitandukanye, nakomeza ubarecordinge. Uyu mugabo azanye. Mvuye hano muri salo nta n'umu Oya, kwireka nkubwire, Regisi yakwisaza yakwigira ataragukunda. Nziba icyo gikamera ntaza kukimena amashusho. Arabona Ndeka kuvugisha. amfuye imisatsi. Ndeka Rero ko polisi kuvugisha. ibona amashusho abanza nkayimena ino. Reje, ngwino hano man. Mwicara hano, muraza kuvugana na polisi, ntabwo muri kuvugana nanjye. Mutange statement Wese yanyu. basi nkagira. Bahise fungura undi mwana. Mbabarira, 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 ntabwo nongera Reji. Mwicare mutegereze mutange statement kuri polisi, sibyo? Wowe usigaye uhamagara Regisi, usigaye uhamagara mu izina. Ntacyo si ubu pe. Ari sorry, mu ahangaha mutegereze polisi, mwisobanure kuri polisi, mwize kwisobanura kuri njyewe. Si umuntu ufite ikirenge cyiza nk'aho wagiye imisha nk'iyo. Ikintu kibise mfite ni iki? N'abanyarwanda bari bazi ikirenge cyawe, ntabwo wakagize imisha nk'iyo. Bibwire polisi nyine, ntabwo nkeneye kumenya ibintu Bebe, ngaho bidafite ntamubwira. umuntu. Ntacyo nkeneye kubwira, ubwire polisi ko ibyo wakoze. Ndakora kuri ndatuma ngaruka ndagu Sobanurira murahazi. Undi muntu umenyeye naje. Bebe, warese. Nakwasa nongeye kunkoraho rero. Okay. Sorry, bye. Ntugira ngo ni uko nguhushije, mbikoze mbishaka, mba ndigufatisha mu maso. Ndekura, nakuretse, tegeza polisi y'u Rwanda ize, ukazana imikino, ukazanamo. Ndekura, kwindekura, ndekura, ntabwo nshaka, nta kintu nshaka kunsobanurira. Tegereza Urabona, leta. reba imisatsi yanjye wakuye. Tegereza leta. Nyine basi. Ntabwo ngiye kubisobanura. Basi cere gato, nta Ntabwo kibazo. mugiye kubyukiza mu itangazamakuru mwebwe, ndekura. Nta tangazamakuru tujyamo. Shini kabisa. Polisi ninaza. Ize nyine, nta Ninaza, kintu. nta kibazo, ntabwo ndi butange amakuru. Uyu yatanga ahubwo cyane ni ugushaka amakuru. Basi. Tangira amakuru ku gihe. Ubwo rwose atajya no mu babwo nimana amakuru. N'iriya kamere irabifite, ibyabaye byose. Ndabisiba. Urabisibisha iki? Urabisibisha iki? Yarikodinze. Kubigarura se kubisaba iki? Usibikitse n'ubisiba n'akandi ukayibira. Byose. Nyine icare gake. Ndekura kwiga. Ase wanjye wicaye. Nta kintu na kimwe nshaka kuvugana nawe. Ibiza byose biba nyuma murabisobanura polisi, ntabwo ari njyewe. So prank zanyu z'ubugoryi, uheruka ko gukora prank, ntabwo prank yaziretse. Mwicare hano mubisobanura polisi. Nawe ni ukujyana kwa Kabuga kogosha ibyo misatsi. Kwa Kabuga numara kukogosha muraza kubaseriye mwese. Nta kibazo mfite. Urajya kuzana icyuma mwakoresha. Niyo mpamvu twicare tuganire. Nta byo kwicara tukaganira. Ni prank, man. Bahamagaye polisi hejuru yawe, ntabwo nimero ya polisi iciyemo. Prank. Nimero ya polisi iciye uko yari kose bakugeraho. Nyine ni prank. Tegereza rero polisi. Waje. Tegereza polisi igera hano bivuga ko ari prank, ntabwo Ubu ari ni byo. wite Regis, uraba umonda. Bitwaye iki ko n'ubundi muri polisi ivuga ko nitwaye Regis? Polisi yo kwizibwira amazina yose ahubwo. Naravuze ko nazajya mu mikino. Noneho numara kwibwira amazina yawe yose polisi, uratanga n'ayawe, nawe ugende bakogosha. Kwanza undi batarakogosha umenye ko nta bwenge ngira ngewe. Ese uwo mukobwa uri muri screen yawe ni nde? We mukobwa, we mukobwa. Uri muri screen yawe. Ibi ntabwo ariyo utarashyira ibyo bisatsi bibi bitabikubere. So ngo ni njyewe. Tatabibe prank byawe ko Ni uwo mukobwa urimo kugushuka. Ngaho ugenda ukorane nawe ubukwe. Ibyo ni amagambo yo Amagambo se ki? Ntabwo iyo ngiyo ari ifoto ndimo Wowe kureba. wicara ubizi. Nicara se nicara Ibyo iki? prank. Okay, noneho reka amaprank ajye ku ruhande, noneho njye kuri iyo side y'ibyo. Nta kibazo, noneho urunkubita. Uragira ngo nongere ibyasa? Urimo uragira ngo nakubaze kuri iyo foto iri muri iyo telefone Iyo yawe. foto iri muri telefone yanjye ndayikugisha. Ni sister we, man. Sister we se? Nta sister we. Ni abasista Yiwe hari umusore urimo. Ni njyewe. Ninde? Ngaho yereka Abanyarwanda umukobwa urimo. Yakwiyoberwa se. Urimo uratera. Oya, ariko niyereka Abanyarwanda uwo mukobwa arimo kuvuga ngo Uzi amatiku agira ubwo atangiye gushaka izindi mpamvu. Wowe icara utegereze Nta polisi. kibazo, genda mukomezanye n'uwo mukobwa. Icara nyine utegereze Nta polisi. kibazo, ndabategereza. Nta kibazo mfite, nta bwoba mfite. Nyine nawe usanga Cyakora ikebe na abakobwa kimwe cyamurwa. ntacyo Man, bitwaye. birangiye mudacirinze prank nu. Oya, nagenda jya kuvugisha uwo mukobwa, nawe aragukeneye, akeneye umwanya wawe. Nyine genda, nyine genda, urandunda se warankoye. Abantu mwitegura ubukwe, man, Njye nta bukwe nyifitanye nawe, n'Abanyarwanda babyumve, nta bukwe nyifitanye nawe, biranarangiye, binarangiye hano. Ah, ibyo si Ya, nta bukorane n'uriya afite muri screen. Man, ngwino, ngwino yicara hano dusezerane. Cyari kipole sana, ariko baramudunze. Njye, man, uzi inkonji. Birambabaje, bari ubwiye ukabera iyo mba nayisohoye hanze nkareba ukuntu mugundagura yo. Guys, ibibaye murabibona, twari tumaze igihe nta prank. Muraza kwiyunga Nta ki. gute? Njye ntabwo niyunga nawe, agende yiyungane n'uriya mukobwa mbonye muri telefone ye. Ni sister we, man. Ah, sister we ko ntabwo abasista we mbazi. Uriya niwe bucura bw'abasore. Ako wowe urabishimye, uzi wamubonye uri muri screen ye? Genda amushyiramo nari mpari, man. Musange Imana, nawe uve kuri kamera noneho bireke. Ikizi. Iki si kinini. Ikintu ntazi, sinzi uko biri burangire. Guys, nta bintu byinshi ndi buvuge, ibibaye murabibonye. Nari maze igihe kinini namukora prank, iyo yanyweye murayizi. Oya, ariko ku iyi foto ye, man, ntukunze kuyigarukaho ni Kuki se Arirene. nayigarukaho? Ni Arirene, ni ukuri. Shamba Arirene se? Nyine Ntabwo uyiboneye muzi. kure. Arirene ntabwo muzi se? Niwe, man. Ntabwo Arirene muzi? Akusha murasetsa. Umva se. Uzi ko musetsa? Ni Arirene, man. Ah ah, man, ibyo none niba prank biba bigiye ku ruhande. Ese Nasanga uwo man, nasanga uwo mukobwa. Ifoto ya Arirene akiga Nyine muri nasanga segonderi urayizi. Ako ubundi wowe kuki urimo kumuvugira? Oya, njyewe impande zose mba agomba kuza kuko ntabwo nakwemera ko ibintu bipfa gutyo. Byari bwapfe se? Ese man, nta nubwo wakwishimira ukuntu yara Ikigendere. Man, icyo washakaga wakibonye. Nakibonye. Hanyuma hakurikiye icya Wamubwiye kabiri. ko bagufashe. Nyine hakurikiye icya Umva se, kabiri. umva se. Icya kabiri Kandi nicyo n'uwo mukobwa. Kiriya aricyo nicyo Ah. twashakaga, man, nicyo twashakaga Nawe kureba. ndeka. Nicyo Umubwiye ko washakaga. bagufashe ku ngufu, arakubwira ati nta kintu na kimwe cyahagarika ubukwe bwawe nawe. Bivuze ko niyo waba ufite ikibazo Ntabwo kimeze nanjye gutya. byakunda rero. Imfunguzo Nasanga yazitwaye. Oya, wifunga umutwe, man, kuko njye Regis hariya nayamanitse aragukunda. Wenda ntabwo Arankunda. yakiriye ibibaye, ariko aragukunda. Bivuze ko iyo iza kuba atari prank yari kwakira Kuri iyo ukuri. kamera, kuri iyo kamera nyine. Nayimuraho. Guys, sawa, bye. Ibyabaye mwabibonye, gusa prank zirangiriye ahangaha. Iyi boro nzayumva, nzayauploadinga, ariko abakunzi bacu. Uri sure se ko Regis atazakwishyura? Ntabwo mbikeneye, azagende yishyura umukobwa. Bizi gute se? Azaza kukumenyesha se? Ntawe azaburana ngo icyuma. Eh? Ntawe azaburana ngo icyuma, azibeshya noneho ngira nkorere prank sanyiyamye imbere y'Abanyarwanda. Si uvuze ko prank zarangiye? Ntabwo ari ukuntu nari nzi ko Reka bigenda. igendere, Mana. Sezera abakugiriye inama nyine, nta kundi, wenda niba batagusenye bararwubatse. Nyine yagaragaje kamere ye, yagaragaje kamere ye. Nta kindi kintu cyari kubona n'ikindi kintu twari kubirenzaho. Muriyungira. Kamere yayigaragaje, amvanyemo menshi zigera muri 5. Muri bwiyungire hese. Inde se wiyungana? Wowe nawe. Nanjye nta gahunda mfitanye yo kwiyunga nawe. Birangiye nabi cyane. Hanyuma si inama zo kwa padiri ntago mu Agenda zikomezanye n'uwo mukobwa uri muri screen. Ugize Inzu babagiye. yose yayifunze. Nyine ngwino nawe wicare hano, urare ku ikaro cyangwa urare mu ntebe. Mva mubwira. None mbigenze gute? Kiringa. Niba yafunze. Kiringa. Ciringa iki? Ciringa iki? Twakoze amakosa. Ubwo nyine ari biza arimo aravugana n'abagore. Twakoze amakosa natwe. Ayahe makosa twakoze? Si uburenganzira bwanjye bwo kumukora prank, we kazinkorera. Njye nta kosa ndi kubonamo. Njye nawe nta Ugende kosa. mu cyumba umuciringishe. Guys, bye. Kuramana ibyo bikamera. Kuraho mani Olivier, abantu barakaye, aho bari bwiyungire ntabwo tuhazi. Iyi kamera nkoresha ni iyanyu, man, nimushaka muyimena. Aho bari bwiyungire ntabwo tuhazi, man.